Nshuti za Kwizera Yesu TV ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu. Igitumye nje hano nagira ngo tuganire cyane cyane ko dushobora kuba tutanaziranye. Nitwa Munyeragwe Laurent nkaba ndi umuvugabutumwa nkaba narakoreraga cyahoze ari paruwasi y'Abatsinda paruwasi y'Abatsinda ubu bakaba ari itorero rya Gasave ubu ni itorero ry'Abatsinda ariko muri paruwasi ya Gasave hanyuma maze igihe cyane si kirekire cyane ariko nakiriye agakiza muri 83 hanyuma nkomeza gukora umurimo w'Imana muri iyo paruwasi ya Gasave cyane cyane ko ariho nakiriye agakiza nk'uko nabivuze muri 83 ku itariki ya 13 z'ukwa gatatu 83 nibwo nakiriye agakiza hanyuma ntangira gukora umurimo w'Imana muri iryo torero kugeza majije kubona pansiyo muri bibiri na 2020 mu kwezi kwa gatanu tariki 31 nibwo nafashe pasiyo abo rero nkaba ndi mu kiruhuko cy'izabukuru nishimiye cyane kongera kugira ngo twa twaganira kuko mutari munzi hari ikiganiro ubushize twaganiriye ariko nta mazina yanjye nari nababwiye ariko uyu munsi bibaye ngombwa yuko mbabwira yuko mumenya neza kugira ngo mumenye neza nkaba mbasaba rero kugira ngo munkunde kugira ngo ijambo ry'Imana tugiye kuganira ibafashe kandi twese ridufashe Imana idufashe kandi Imana ikomeze kubana natwe ndagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana mu Murahishiwe ibice 20 duhereye ku murongo wa mbere kugera kuri 15 haravuga ngo mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu afite n'umunyururu munini mu ntoki ze afata cya kiyoka ariyo nzoka ya kera ariyo umwanzi na satani akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000 akijugunya ikuzimu arahakinga ashyiraho ikimenyetso gifatanye kugira ngo kitongera kuyobya amahanga kugezaho iyo myaka 1000 izashirira icyakora nishira gikwiriye kubohorwa kugira ngo kimare igihe gito mbona intebe z'ubwami mbona n'abayiceyeho bahabwa ubucamanza kandi mbona imyuka y'abaciye ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo barazuka b'Imana na Kristo imyaka 1000 uwo niwe muzuko wa mbere abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira ufite umugabane wo mu kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rumutwara abameze batyo ahubwo bazaba batambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nawe imyaka 1000 iyo myaka 1000 nishira Satani azabohorwa aho yari abohewe azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi gogi na magogi kugira ngo ayakoraneze intambara umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja bazazamuka bakwira isi yose bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike kandi Satani wabayobyaga ajugunywe muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku arimo ya nyamaswa n'abamuhanuzi y'ibinyoma bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose muri intebe z'ubwami nini yera mbona n'uyicayeho isi n'ijuru bihunga mu maso hayo ahabyo ntihaba hakiboneka mbona abapfuye bakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe nuko ibitabo birabumburwa
kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa ari cyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo. Bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze, urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yakumuriro. Iyo nyanja yakumuriro niyo rupfu rwa kabiri, kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yakumuriro. Amina. Cyane abantu benshi, abantu bamwe ntago bajya batekereza iherezo. Abantu bakunda Imana bagashaka kubigira nk'ibintu by'ibikino, bakagira ngo ni ibintu bidashobotse bibereyemo. Abantu bakamera nk'abari mu kintu cyo kwishima, ikintu kimeze nka firingi cyo kwishima, cyo kunezerwa. Abantu bakumva ko idini ari ukunezerwa, imibereho ari ukwishima ku isi ko bimeze. Imana idufashe cyane. Ariko ahangaha dusomye urasanga titiri ivuga ngo Satani abohwa abakiranutsi bimana na Yesu imyaka igihumbi. Ahangaha harimo ibimeze gutya, harimo Satani abohwa, ahangaha harimo kuzuka kw'abapfuye, harimo urubanza, harimo Satani nanone ashoza intambara mu bihaza azamara. Ntabwo aya magambo turi buvuge yose, ntabwo ndi buyasobanura yose, bishobotse twazayasobanura n'ikindi gihe kindi. Imana idufashe. Ariko Bibiliya ubwayo iravuga ngo abona marayika amanuka ava mu ijuru. Uwo marayika araza azana urufunguzo n'ingufuri, afateya Bibiliya yo mu buryo bundi bw'umwuka iravuga ngo afate cya kiyoka byahindukira ikavuga ngo niyo nzoka ya kera. Imana idufashe. Uwo niyo wa Satani wa kera wayobyaga amahanga, hanyuma arafungwa, aramubona aramufunga, amushyira mu ikuzimu arahafunga ngo amare kuhafunga ngo agomba kumaramo imyaka igihumbi. Iyo myaka igihumbi ngo yashira, imyaka igihumbi ishize bakamukuraho, yarabohowe, yamara kuhaba ngo akayobya amahanga imfuruka enye z'isi. Bibiliya ikavuga ngo ni gujyi n'amagunyi, nukuvuga ngo ni iburasirazuba n'iburengerazuba, ni isi yose. Ayo mahema y'abera ni umurwa ukundwa. Bibiliya ariko ikatubwira ngo ariko umuriro uzamanuka uvuye mu ijuru. Imana idufashe cyane. Bazazamuka bakwira isi yose, bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike. Imana idufashe cyane. Buriya rero abantu bamwe bajya batekereza bakibaza bizagenda bite, bizabaho bite. Ariko Bibiliya Imana yateguye agakiza, ariko itegura n'ibihano. Abatazagakurikiza, abatazakabamo, abazakajyamo bikabananira, bakitahira, bakabireka. Bibiliya yo ivuga ko abantu bamwe bazimana na Kristo imyaka igihumbi. Bibiliya ikavuga ngo iyo myaka igihumbi nishira, Satani nawe azabohorwa akora imirimo nk'iya mbere. Iratwereka ko yarabohewe iki? Yarabohewe kugira ngo atayobye amahanga. Wa wundi wabayobyaga arafungwa, hamara imyaka igihumbi abantu bishimye,
hamara imyaka igihumbi abari muri ubwo butegetsi bw'imyaka igihumbi bwa Kristo buzamara imyaka igihumbi niburangira ubwo iyo myaka igihumbi nirangira Satani azabohorwa niko biri ivuga imyaka igihumbi irangiye Satani azabohorwa aho yarabohewe hanyuma subire kuyobya abantu Imana dufashe cyane umurongo wa gatatu haravuga ngo akijugunya ikuzimu arahakinga ashyiraho ikimenyetso gifatanye kugira ngo kitonde cyangwa kibeho cye kongera kuyobya abantu cye kongera kuyobya amahanga kugeza aho ya myaka igihumbi izashirira nishira gikwiriye kubohorwa kugira ngo kimare igihe gito noneho kubonwa kana ngo mbonine intere z'ubwami mbona intebe y'ubwami mbona n'uyicayeho bahabwa ubucamanza mbona abayicayeho bahabwa ubucamanza iyo usesenguye bibiliya usanga bibiliya yo ivuga ngo bazaba abacamanza niba bamara kuba abacamanza bazimana nawe imyaka igihumbi bamara kwimana imyaka igihumbi bibiliya ikavuga ngo muri iyo myaka igihumbi nishira Satani azabohorwa n'abohorwa agaho yaraboheye nahava ajye kuyobya ni ukuvuga ngo azakora imirimo iyo yakoze kera azakora imirimo iyiruta mu minota mike mu masaha make azakora imirimo yagumye gukora imyaka myinshi kuko igihe afite kizaba ari gito Imana ishimwe umurongo wa kane ngo mbona intebe z'ubwami mbona n'uyicayeho bahabwa ubucamanza kandi mbona imyuka y'abaciye ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana ariwo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo birashaka kuvuga iki birashaka kuvuga ko abantu bazayiwaho ikimenyetso abantu bazayiwaho ikimenyetso abo bantu nibo bazimana na Kristo imyaka igihumbi kandi nibo bazahabwa ubucamanza bibiliya iravuga ngo bazacira imanza imiryango cumi n'ibiri ya Isiraheli umurongo wa gatatu ngo ufite umuzuko mu bintu bizaba byose mu bintu bizabaho byose bibiliya ivuga ngo ufite umuzuko wa mbere arahirwa kandi ni uwera umuntu uzaba uri mu muzuko ufite uri mu muzuko wa mbere uzaboneka mu muzuko wa mbere rimwe twigeze turi ahantu umwigisha umwe ayigisha yigishije kuri iri jambo umuntu umwe aravuga ati ikintu cyamba nsaba Imana ni ukuzaba mu muzuko wa mbere ukuzaba mu muzuko wa mbere icyama Imana ikamfasha nkazajya mu muzuko wa mbere nicyo yasabaga noneho rero bigaragara ko muri uyu muzuko wa mbere hari abandi ngo bazasigara abo bazasigara ni bande abo bazasigara ni abantu babaye mu Mana birabananira bimajije kubananira barateshuka babivamo mu gihe abantu batekereza ko ibintu byarangiye mu gihe abantu batekereza ko ibi bintu nta herezo ryabyo ngo bihore uko byahoze niko Petero we yanditse abantu bavuga ngo iyo babivuga ngo bihore uko byahore ariko Yesu Petero niwe akavuga ngo ntibakibagize nkana bibagize nkana ko ijuru ryabayeho n'isi yabayeho ariko iyi si ikazengurukwa n'amazi igihe cya Nowa ariko aravuga ngo noneho isi ya none n'ijuru rya none bibikiwe umuriro uzatera ukarimbura abantu ku munsi w'amateka
ni umuriri w'umuriro uzatera ukarimbura abatubaha Imana ku munsi w'amateka. Urumva ko bihura n'aya magambo Bibiliya ikavuga ngo ufite umuzuko wa mbere ahirwa. Ibyo benshi batemera, ibyo bamwe batemera kwiyemeza uko uyu muzuko w'abapfuye uzabaho, ibyo bamwe batemera yuko muzuko wa mbere bamwe bavuga ngo icyama nkazamaneka ku muzuko icyama. Iryo jambo icyama kandi biramusaba imyitwarire yaba yari yitwaye mu gakiza, birareba umuntu imyitwarire ye azaba yitwaye mu gakiza. Noneho rero abantu bamwe bagira ngo nta ngaruka, hari ingaruka mu bantu batagenze uko Imana ishaka, harimo ingaruka ku bantu bagize agakiza barakavamo, hari ingaruka ku bantu bayimenye bageraho bakabireka. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryavuga ngo ariko ufite umugabane wo muzuko wa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rumutwara. Iko nyikaba ngo abameze batyo ahubwo bazaba batambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo imyaka igihumbi. Ni ukuvuga ngo abantu bagenze uko Imana ishaka niba bazimana na Kristo imyaka igihumbi, abo bantu kandi niyo bazahabwa n'ubucamanza. Imana ishimwe cyane. Abo bantu nibo bazahabwa ubucamanza, abo bantu nibo bazacira imanza abanyabyaha, abo bantu nibo bazacira imanza abantu batari bazi ko ibi bizabaho. Burya abantu benshi abantu bamwe bazi ko ibi bitabaho bitazabaho, ni nayo mpamvu ubona abantu bamwe banabihunga ibingibi, ni uko bazi ko bitazabaho. Ariko Bibiliya ikivuze kirakivuze, ntigihinduka. Kuko Bibiliya iravuga ngo uzagira ijambo na rimwe akura muri iki gitabo Imana nayo izamukura ku giti cy'ubugingo. Nawe ufite uburenganzira bwo gukura ijambo na rimwe muri iki gitabo. Ni ukuvuga ngo icyo Bibiliya ivuga byanga bikunda bizaba. Niyo mpamvu ivuga rero abantu bose bagenze uko Imana ishaka, bagenze uko Imana ikunda, bazimana na Kristo imyaka igihumbi. Imana ishimwe. Abantu bitondeye amabwiriza n'amategeko y'Imana, ntibateshuke, ntibasubire inyuma, bahura n'intambara bagashobora kuzicamo, bahura n'ibaca intege bakihangana, bahura n'intambara muri iyi myizerere yo kwizera Imana. Dore ko harimo imitego myinshi mu kwizera Imana, harimo imitego myinshi, harimo Satani ugenda ayobye. Niyo mpamvu bavuga ngo Satani wabayobyaga ajugunywa mu nyanja yakumwe n'inama z'uko Satani wayobyaga abantu. Imana idufasha cyane. Yohana ari mu mwuka aravuga ngo Satani wabayobyaga, abona marayika amanuka araza aramufata, araza mujugunya ikuzimu arahakinga ngo kuyatengiye kujya kuyobya amahanga. Amajije kuhakinga nibwo habaye cy'imyaka igihumbi, niko Bibiliya ivuga. Iravuga ngo Satani arabohwa amara imyaka igihumbi, ngo ariko iyo myaka igihumbi nisha azabohorwa abaho yaraboheye kugira ngo ajye kuyobya amahanga. Imana idufashe cyane. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo azakoranya amahanga, uwo Satani azakoranya amahanga agote ingabo z'abera, agote umurwa ukundwa mu gihe gito cyane, azakora ibintu byinshi kugira ngo agote ayo mahema y'abera. Bibiliya iravuga ngo ingabo z'icyo gihe zizaba zingana n'umusenyi wo ku nyanja, bizaba ari ingabo nyinshi. Ahandi bagira imibare y'ingabo ntaza yariyo, ariko umva isi yose izagota amahema y'abera, ingabo zabo zizagota amahema y'abera, ariko nizimara kugota. Bibiliya iravuga ngo umuriro uzamanuka uvuye mu ijuru ngo batwike. Muri Zakariya ibice bine waravuga ngo nzabatabara nk'uko yari batabaraga mu gihe cya kera. Imana ishimwe.
nkuko Imana yagitabara abantu igihe cya kera, nkuko Imana yagitabara Abisirayeli mu gihe cya kera, hanyuma ikaba ngo nzabatabara nkuko nabataraga mu gihe cya kera. Bazagota ingabo z'abera, bazagota ingabo z'abera umusenyi, bazabangana n'umusenyi wo ku nyanja, bazazamuka bakwira isi yose, bagote amahema y'abera n'ingabo umuntu uzamanuka uvuye mu ijuru ubatwike. Satani wayobyaga, Satani wayobyaga ajugunywe mu nyanja yakubona amazuku. Umurage wa Satani nuko azajugunywa mu nyanja. Amajije gukora ibyabohowe muri iyo myaka igihumbi, amajije gukora ibyabohowe, amajije gukora ibyo abohowe imyaka igihumbi ishize, niho Bibiliya ivuga ngo azakuranya ingabo zizaba zingana n'umusenyi wo ku nyanja. Imana idufashe, ikaba ngo bazazamuka isi yose, bagote amahema y'abera, ingabo z'abera no mu rukundwa. Ariko Bibiliya ikaba ngo umuriro uzamanuka uve mu ijuru, kandi Satani wabayobyaga. Ubu mu isi Satani arayobya abantu. Niyo mpamvu abantu bumva badakunda Imana, niyo mpamvu bamwe bavuga ko n'iby'Imana ari ibintu by'ubwesikoro, iby'Imana ntibibaho n'ubwesikoro, iby'Imana ntago mbese ugasanga nta gaciro, cyane cyane ko badashaka kubiha agaciro bitagikunze. Imana iduhore cyane. Kandi biri kaba ngo iyo nyanja niyo rupfu wa kabiri. Kandi Satani wayobyaga ajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku, irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma, bazababazwa ku manywa na nijoro. Iyo nyanja, iyo nyanja abantu bateshutse mu Mana bazajyamo, azaba ari inyanja yakumuriro. Kandi iyo nyanja yakumuriro bazababazwa ku manywa na nijoro. Imana dufashe cyane. Umuntu abona ari ibigihe bishyize kera, ariko nta buzi igihe bizazira. Umuntu hari n'ibitekerezo agasanga bitazabaho, kubera ko bivuga igihe kirekire, bivuga igihe kirekire, ariko bizabaho. Dore ikintu gitangaje gikomeye, ikintu gitangaje gikomeye ni uko uru rubanza ruzareba n'abantu bapfuye. Nta kujurira muri uru rubanza, uru rubanza ntibajurira. Imanza nyinshi abantu barajurira, barajurira. Muzarebe hari abantu bajurira imanza, agatsindwa muri uru, agatsindwa muri uru, akajurira akajya mu rundi, agatsindwa muri uru ubwo yajuriye akaruvamo akajya mu rundi. Ariko ku Mana ntabwo bazajurira, ku Mana ntabwo ntawe uzajurira. Ntawe uzajurira kuko ku Mana ubonetse ko ataretse mu gitabo azajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Imana dufashe cyane. Umuntu ubonetse ko ataretse mu gitabo, shuti za Kwizera Yesu TV, ndagira ngo mbabwire yuko umuntu wese agomba kwandikwa mu gitabo. Ndagira ngo mbabwire ko umuntu utari yandikiye, haba ibarura ryinshi ku isi yacu, ariko iryo barura ribaho, birasaba kugira ngo umuntu wese abe muri iryo barura, birasaba ko umuntu wese aba yanditse muri igitabo. Imana dufashe cyane. Birasaba ngo umuntu wese aba yanditse muri igitabo. Inshuti za Kwizera Yesu TV, ndagira ngo mbabwire umuntu wese yandikishe muri igitabo. Inshuti za Kwizera Yesu TV, ndagira ngo mbabwire ngo cyumva aya magambo, wongere wiyandikishe. Reba neza ko nta kintu kigutaniwe n'Imana, wongere wiyandikishe. Reba neza ko nta bintu waba waranyuzemo byatumye uteshuka ku Mana, wongere wiyandikishe.
kuko nubu barandika mu ijuru. Niyo mpamvu biriba ngo umunyabyaha umwe yihaniye mu ijuru babuze impundu. Ariko abanyabyaha benshi bashobora kwihana mu ijuru nibuka impundu zigakomeza. Imana ishimwe. Kuko Satani ari ku isi arazerera. Umwanditsi umwe yaravuze Petero ngo arazerera nk'intare ishaka uwo yacocomera. Yinjira mu bwenge bw'abantu, we yinjira mu bwenge bw'abantu akabatesha umwanya mu bwenge bw'abantu, buri gihe bagahora bari mu bibazo byinshi. Abantu bizera Imana bakaba bagasenga Imana bagakunda Imana, ariko Satani kubera ko ari umwanzi w'Imana agashakisha uburyo abadurumbanya bakadurumbana. Buri niyo mpamvu abantu benshi bashwana, gurupe nyinshi zigashwana. Zishwana kubera iki? Zishwana kugira ngo nibura ateganye azasangiye barimo bashwana. Imana dufashe cyane. Niyo mpamvu abantu bizera ujye kubona ukabona habaye imvururu, habayemo ibibazo byinshi, habayemo n'amashyari, hagiyemo n'amatiku. Ntabwo buryo bari bahubwo Satani ubuteganye. Ni Satani ubuteganya kugira ngo bidurumbane, ahari Yesu yaza agasanga bakibirimo. Buriya niko atekereza, niko Satani akora. Yinjira mu bwenge bw'abantu akabayobya, yinjira mu bwenge bw'abantu bakangana, yinjira mu bwenge bw'abantu bagatongana, abandi bakarwana, abandi bakagambana. Agamije iki? Agamije kugira ngo ateganye, kugira ngo atazarimbuka wenyine. Iyo usomye Bibiliya usanga yaravuye mu ijuru kandi kongera gusubirayo bikaba binagoye. Akaba ariyo mpamvu ateganya kugira ngo umuntu wese ahore ari mu rungabangabo. Imana idufashe, ahore ari mu rungabangabo. Umuntu wese ari mu rungabangabo, iby'Imana bibemo ejo abivemo, iby'Imana bijyemo ejo abivemo. Hari abantu bateye gutyo, uba mu Mana ejo akaba yavuyemo, akongera akagaruka, akongera agasubiramo, akongera akavamo, akongera akagaruka, akongera agasubiramo, akavamo, ejo arongera. Birya bintu ni ibintu bikomeye. Birya bintu ntihakagire byishimire ngo ni inkuru cyangwa bazanyakira cyangwa ni inkuru cyangwa bazagenda gute. Birya ntibakabishimiye kuko abateganya ko Yesu yaza agasanga n'ubundi warangije kuva mu nzira. Niko byagenze ariko 25 by'amatari ko byagenze. Abatanu bari abapfundi, batanu abanyabwenge, ariko kubera ko bamaze igihe bategereje bagaheba barasinzira. Batanu baba bazima, abandi batanu baba bapfu. Batanu baba abanyabwenge, abandi batanu baba bapfu. Umuko ahaziye bagwa gitumo. Niko bizagenda no kuza kwa Yesu, niko bizagenda. Ariko ahangaha turi ku kibazo cy'urubanza rw'abantu bazacirwa imanza, kandi bari barimo bikabananira bakabireka, baramuka babiretse bikarangira bacirwa imanza. Imana dufashe cyane. Ku murongo wa 11 ho haravuga ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona n'uyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihabakiboneka. Kubera iki atabonetse rero? Kubera iki imanza zisi n'iz'ijuru biratandukanye? Imanza, reka ngasubiremo, imanza zisi n'iz'ijuru biratandukanye. Mu isi umuntu aburana n'umuntu ashaka kuba bahanganye ngo waburane imbona nk'ubundi, ariko Imana yicaye ubwayo, ibyaha umuntu yakoze byose bizajya bimurega agira ubwo bahunge. Umva Bibiliya ngo isi n'ijuru bihunga mu maso habi, ahabyo ntihaba hakiboneka. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ko imanza z'iyi si n'iz'ijuru biratandukanye. Imana z'iyi ushobora kubeshyera umuntu umuburana ukamwubika urusyo kandi ugafata. Imana dufashe cyane. Ariko urubanza rw'Imana kuyireba konyine kurahagije, ibyaha bikakurega. Imana dufashe cyane. Kure kuyireba konyine kurahagije, ibyaha bikakurega. Isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihabakiboneka. Imana dufashe cyane.
mbona intebe y'ubwami nini yera mbona hano yicayeho isi n'ijuru bihunga mu maso hayo ahabyo ntihaba hakiboneka niko bibivuga rero hanyu bikongera mbona bapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe nuko bitabo birabumburwa kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa hari ibitabo cy'ubugingo n'urubanza ruzingiramo abantu bose ruzingiramo abantu bose imana idufashe ruzingiramo abantu bose nicyo nkundira imana yo ntirobanura ntirobanura ku isi haba zaruswa kugira wenda urubanza umuntu azarutsinde ariko imana yo ntirobanura imana ishimwe abantu bose bazahagara imbere y'imana abakomeye aboroheje abakire n'abakene abize n'abatarize bazahagara imbere y'intebe y'imanza agiye kubona bona n'ikindi gitabo kirabumbuwe kandi ndagira ngo mbabwire yuko aya magambo Yohana yabonaga yabonye ari mu mwuka agiye kubona bona ikindi gitabo kinini kirabumbuwe kirimo abantu bo mu isi yose Imana ihoje cyane kirimo abantu bo mu isi yose kirimo abantu bo mu isi yose ba abo bantu bagomba kuba banditswe mu gitabo ese wanditsemo manishimwe waba wanditse mu gitabo cy'isi ariko utaretse mu gitabo cy'ubugingo ese wanditsemo inshuti za Kwizera Yesu TV wanditsemo wewe wumva aya magambo wanditsemo Imana ifasha cyane haza n'ikindi gitabo kinini nacyo ngo kirabumburwa wari igitabo cy'ubugingo Imana ishimwe urubanza rw'abantu bapfuye urubanza rw'abantu bapfuye Imana idufashe kandi Imana itugirire neza n'urubanza rukomeye urubanza rw'abantu abantu ku isi umuntu yakoze icyaha ashobora kwiruka akiyahura abamwirukankanye bagiye kumufata ngo bamushyire abacamanza bamucira urubanza bagasanga ariyahuye ubwo barigarukira nta kundi babigenza ariko abantu bapfuye ngo bazaza Bibiliya iravuze ngo kandi n'abinyanja yatwaye nabo ngo bazagaruka nta mahirwe y'umuntu w'umunyabyaha azagira nta mahirwe azahura nayo noneho Bibiliya noneho iratubwiye ngo n'abinyanja yatwaye bazagaruka urubanza ruko n'abinyanja n'abapfuye bazagaruka kugira ngo binjiye mu rubanza Imana idufashe cyane Imana itugire neza abapfuye n'abazaba baratwawe n'inyanja nabo bazagaruka ubundi iyo umuntu apfuye ku isi biba birangiye ntabakiburanye niyo mpamvu abantu benshi bakora ibyaha yakora ibyaha akiyahura kuko azi ko niyo mpamvu kayo batari bugaruke ariko mu gihe ntibishoboka n'ab'inyanja yatwaye bazaza inshuti za Kwizera Yesu TV n'abantu inyanja yatwaye bazagaruka kugira ngo binjire mu rubanza kuko abacamanza b'ijuru haleluya bazaba baje bisaba ko n'uw'inyanja yatwaye azagaruka uw'inyanja yatwaye azagaruka acirwa urubanza n'uwapfuye nawe azagaruka uko yaba ari kose yarakomeye yaba yoroheje umuntu wese urubanza rw'imana haleluya uramutegereje umuntu wese urubanza rw'imana ruramutegereje
suti za Kwizera Yesu TV umuntu wese urubanza rw'Imana aramutegereje hano ku isi. Bibiliya yo niyo mpamvu itubwira ngo umuntu wo mu muzuko wa mbere arahirwa. Ubwo ndi kindi kiganiro twazagikomeza ikindi gihe gitaha, ariko hangahaho biragaragara yuko umuntu wese utarakoze iby'Imana ishaka azinjira mu rubanza rw'iteka. Imana ishimwe cyane. Umuntu uzagaragara ko atanditse muri iki gitabo cy'ubugingo azajugunywa mu nyanja akumuriro, niko biri ivuga ku 15. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri iki gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri ya nyanja yakumuriro. Umuntu wese utazaboneka ko yanditse muri iki gitabo cy'ubugingo ajugunywa mu nyanja yakumuriro. Aya magambo natekereje iki? Aya magambo yaje ku mutima wanjye kugira ngo abantu be kwirara. Abantu bawe kwirara, umuntu wakurikiye Imana, umuntu wakiriye agakiza nakomeze. Nubwo intambara ashobora guhura nazo ari nyinshi, ariko nakomeze, kuko Bibiliya iragaragaza ko hari urubanza rw'abantu bateshutse. Ibyo wakora byose ku isi unezerewe, ariko Bibiliya yavuze ngo abona n'abantu bakomeye n'aboroheje bose bahagaze imbere y'intebe y'Imana. Kandi ikintu gitangaje, ikintu gitangaje kandi giteye agahinda, nta muntu uzabasha guhisha ibyaha, kuko Bibiliya iyo tubwiye ngo hanyuma ngo bahagaze imbere ya ya ntebe, hanyuma ngo barahunga. Uyu si nibyo birahunga mu maso hayo, mu maso ateye ubwoba. Erega yabwiye umugaragu wayo Mose, yaramubwiye ngo Mose nta wundeba ngo undebye mu maso ashobora gupfa, ngo ahubwo nza iruhande rwanjye hari igitare, nzagushyira mu busate bw'icyo gitare, hanyuma nimara kugushyiramo, nkunyuzeho icyubahiro cyanjye, nkunyuzeho ibitugu, ngo kukundebye amaso ashobora gupfa. Imana idufashe, kandi Imana itugire neza. Isi n'ijuru bihita bihunga mu maso hayo, ahabyo niho hakiboneka. Nshuti za Kwizera Yesu TV, numvaga ngira ngo tuganire kuri aya magambo, twibukiranye twese uru rugendo. Ntabwo Kwizera Yesu ari ukugenda ubyina abantu bakubona, uririmba abantu bakubona, uri ikirangirire batura muntu ni ikirangirire azi kuri, ariko menya ko uririmbira ari Yesu. Impamvu uririmba ni uko ufite impano wahawe n'Imana, kandi ugomba kwicunga neza kugeza igihe uzagera imbere y'intebe y'imanza. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Nshuti za Kwizera Yesu TV, ndagira ngo mbabwire yuko bikomeye cyane umuntu wese yagira icyifuzo cyo kuba mu mugabane wa mbere, cyo kuba mu muzuko wa mbere, kugira ngo yimane na Kristo imyaka 1000. Imana idufashe cyane kugira ngo yimane n'umwami imyaka 1000, kugira ngo akomeze abe ku mugabane we. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo uwo ku muzuko wa mbere arahirwa, rwo ngo umuzuko wa mbere nabazazuka Yesu aje gutwara itorero. Bariya Pawulo yavuze mu Tesaloniki, Pawulo mu Tesaloniki bice 4, we yaravuze ngo abasinzire muri Kristo niwo bazabanza kuzuka, hanyuma bahuye n'abazabakiriho basanganire umwami wacu mu bicu, ngo babane n'umwami wabo iteka ryose. Niyo mpamvu rero uyu mwanditsi Yohana yandika igitabo Byahishuwe, abwirijwe n'umwuka wera, wera avuze ngo uwo mu mugabane wo mu muzuko wa mbere arahirwa, kandi ni uwera, kandi azimana na Kristo imyaka 1000. Imana itugire neza, kandi Imana idufashe. Ndagira ngo tugarukize ahangaha, ariko yewe umuntu wumvishe aya magambo uyiseme iki? Nshuti za Kwizera Yesu TV, wumvishe aya magambo uyiseme iki? Iyandikishe hakiri kare,
ugize amahirwe uraburiwe ugize amahirwe yo kuburirwa yuko hari urubanza rw'abantu batashoboye kugenda uko Imana ishaka ugize amahirwe uraburiwe kuko hari umuriro uzatwika abantu batagenda uko bashaka batubashya Imana yabo ugize amahirwe Imana ishimwe kandi Imana tugire neza garuka mu nzira aho waba uri hose mu bihugu byose ku isi yose inshuti za Kwizera Yesu TV aho uri hose waba unyumva ku isi umenye ko hari urubanza rw'abantu batakoze iby'Imana ishaka aho waba uri hano ku isi wumve ko hari abantu bafite ingorane batakoze iby'Imana ishaka iyandikishe uko waba uri kose uko waba umeze kose tangira wiyandikishe kuko bigaragaye ko hari igitabo cy'ubugingo abera bo ku isi banditsemo iyandikishe kuko bigaragara yuko utanditse muri icyo gitabo azajugunywa mu nyanja ya kubona amazuku Imana idufashe hano ku isi iyo wabonye utanditse mu gitabo utaretse muri rojiti runaka utaretse mu bitabo runaka bagushyiramo bakanagushyira muri mashini ariko ho baravuga ngo utabonetse ko yanditse mu gitabo cy'ubugingo azajugunywa mu nyanja yakumura n'amazuku Imana dufata cyane ntabwo yamagambo ari gutera ubwoba soma bibiliya umuntu wese wumvishe amagambo nshuti za Kwizera Yesu TV umuntu wese n'udafite bibiliya azayigura yasoma aya magambo azahere ku bice 20 by'ibyahishuye Yohana ahere ku murongo wa mbere kugera ku 15 abyisomere abirebe kuko ibi byandikiwe abari ku isi kugira ngo babisome babimenye babirebe abantu batangiye inzira y'agakiza bajye babireba birinde babe maso kandi biyandikishe ese wari yandikishije Yesu uranditse cyo ni kibazo Imana dufate cyane ndakibaza umuntu wese ukomeye woroheje uri ku isi inshuti za Kwizera Yesu TV mwari yandikishije ese muranditse niba utanditse ndagira ngo sengane nawe uyu mwanya ngwino wiyandikishe sengane nawe uyu mwanya aho uri hose wumvishe aya magambo ndagira ngo sengane nawe Imana ishimwe ndagira ngo sengane nawe aho uri hose dusengane Imana aho uri hose ndagira ngo dusengane Imana fata umwanzuro uko waba uri kose aho waba uri hose uko waba umeze kose ndagira ngo mabwire fata umwanzuro Imana dufashe kandi Imana itugire neza ngiye gusenga Imana Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza kandi Imana umwuka wera abasure umwuka wera yongera abakangure kuko hari abantu bakeshutse inzira kandi bari bayirimo hari abantu bananiwe inzira kandi bari bayirimo hari abantu batashoboye gukomeza kandi bayirimo ariko wowe kuko ukiriho ubu ukiriho ugihagaze ukirimo umwuka wazima tangira wongeye wiyandikishe kuko warangije kuva mu gitabo warangije kuva mu gitabo ongera wiyandikishe Imana idufashe kandi Imana tugirire neza urakoze Yesu urakoze ku bw'ijambo ryawe urakoze oh haleluya urakoze Yesu aya magambo ni ayawe aya magambo si ay'umwana w'umuntu aya magambo ni ayawe ndakwinginze Mana kugira ngo aya magambo uyasobanure kugira ngo aya magambo umwuka wera kuko aya magambo ari ay'umwuka ndagusabye ngo uyasobanure umuntu wese wumvishe aya magambo kuko waravuze ngo tuzavuge ariko wowe uzakomeresha imbaraga zawe ijambo ryawe tumye umwuka wera ku isi yose kugira ngo umuntu wese wumve ururimi Mana umwuka wera mwigishe
umwuka wera mwigisha. Oh haleluya, umwuka wera mwigisha, umwuka wera musobanurira, umwuka wera asobanure amagambo, kuko aya magambo ni ayawe, aya magambo ni wowe yavuze. Ndakwinginze kugira ngo aya magambo yasobanure. Mpagaritse imbaraga zose z'abadayimoni, mpagaritse imbaraga zabuza ijambo ryawe gukomeza ku isi. Nirukanye imyuka y'abadayimoni igibura mu bantu ijambo ryawe. Nirukanye imyuka y'abadayimoni igica intege abantu bawe bagutegereje. Nirukanye imyuka mibi igituma abantu batakwiringira. Mu izina ryawe Yesu urakoze kubyumvishe. Ngaho kandi komeresha imbaraga zawe ijambo ryawe, kandi buri wese Mana umugire neza, wihe buri wese kwandika mu gitabo cy'ubugingo umwandike, uwihindukiye umwandike muri icyo gitabo, uwihindukiye umwandike kugira ngo kwa munsi nuhamagara umuntu wese uzawanditse mu gitabo azakwitabe. Mana gira neza, kuko urubanza ruraguye, urubanza rurakomeye. Ariko ndagusabye kugira ngo uhindure imitima y'abantu bari ku isi, uhindure imitima y'abantu bari mu bihugu, uhindure imitima y'abumva Ikinyarwanda. Umuntu wese arebe ko yanditse mu gitabo cy'ubugingo, nabona atanditse yiyandikishe. Urakoze kubyumvishe, tubisabye mu izina rya buri gera Yesu, amen. No. Nomero za telefoni ni 0788692. 0078 8692. Inshuti za Kwizera Yesu TV ndabashimiye kandi mbifurije umugisha w'Imana. Mbifurije kugira ngo aya magambo abe ku nkingi y'imitima yanyu. Muhore mukunda Imana kandi muyitinya. Nshimiye abatwumvishe bose, Imana ibahereze umugisha. Murakoze.